Yes, ntabwo bikiri nkuru ko ekipe ya APR yaje gutsindwa kuri penalty 6-5 na ekipe ya Police Football Club ikaza kuba igitwara igikombe cya Super Cup. Ntabwo bikiri nkuru, ahubwo ikiri nkuru ni what next. Ese nyuma yo gutsindwa uyu mukino, abishyorongi bariho barakora iki? Ese abahano rwose hano neza cyane, wabashyira ku muhima, wabashyira aho ubishaka. Unavuga ekipe ya Police Football Club nabo bariho barategura ibyabo, gusa twe tugiye gutinda muri ekipe ya APR, ekipe y'ingabo z'igihugu. Ibyinshi byakomeje kugenda bitangazwa cyane cyane ku mutoza Darikonovic nyuma yo gutakaza uyu mukino. Ntabwo wenda gutakaza uyu mukino ndetse akaba yanatwagwa igikombe, ari ibintu bisa nkaho ari byo byakomeje ukukubura iki gikombe cyakomeje uyu cyangwa se icyakomeje ubusesenguzi cyangwa se inkuru zagiye zivugwa nyuma y'uyu mukino, ni uburyo bw'imipangire y'abakinnyi bw'uyu mutoza Darikonovic. Tujye kuganiraho 5-5 ndetse n'andi makuru aremereye cyane ari muri ekipe ya APR nyuma yo kubura iki gikombe, ndetse bakabona n'imyitwarire y'umutoza, ndetse hari n'icyo abakunzi ba ekipe ya APR bavuga ku bakinnyi babo bashya b'abanyamahanga umutoza adakinisha, ndetse n'icyo bavuga kuri uyu mutoza. Byose tujye kubikubira hamwe mu kiganiro kigufi cyane. Icyo tugusaba ni ugutera agatebe neza cyane ukicara, natwe tukaza kuba tuguhereza ubwino. Mu yandi magambo, tukaza kuba tubavira imuzini muzingo ukuri kw'amakuru agezweho muri iyi ekipe yanyu mukunda kandi muri benshi cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Tukubutse ukanda subscribe ni KG Pro TV nimba wakunze ikiganiro cyacu, kanda kuri iyo buto ya like. Twebwe abakunzi ba ekipe ya APR baravuga bati twebwe nk'abakunzi ba APR ntabwo twishimiye uburyo bw'imipangire y'abakinnyi babanza mu kibuga bw'uyu mutoza. Ese ni ugupinga abaguriye abakinnyi ekipe ya APR ko badashoboye? Ese hari icyapfa n'aba bakinnyi ko mbere yuko bajya muri muri Sekafa Kagame Cup iwenda yari afite ingingo imurengera ivuga iti aba bakinnyi baraje ntabwo bari kuri ritim, nta esprit sportif cyangwa se nyine ntabwo bafite imyitozo ihagije igendanye n'abandi bakinnyi naje nsanga muri ekipe, urwo rwitwazo rwari rushoboka? Reka turebe bajya gukina Simba Day bari bamaze igihe kirenga icyumweru bari kumwe, nyuma yo gukina Simba Day hanyuzemo icyumweru bari kumwe bitozanya neza ari ishyorongi, baza gukina Super Coupe kuri uyu wa 6 iki cyumweru gishize cyangwa se iki cyumweru turimo bigendanye n'igihumviye iyi nkuru yacu ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 2024 ni umukino ufungura shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda sezo ya 2024-2025. Reka nongere ngusubiriremo lineup. Umutoza gufata abakinnyi 8 b'abanyarwanda akababanza mu kibuga, batatu b'abanyamahanga kare bashyira mu kibuga gusa, ubwo ndavuga Pavel Nzira, ndavuga Victor Mbomacukuwe Meka ndetse na Dauda Yusuf, kuko yari yabanje mwiza mu Pavel Nzira, niyo mugabo Claude Nige na Clement Chimana na Yunus Byingiro Gilbert, Dushimana Olivier Kagege, Ruboneka Ruboneka Jean Bosco, Dauda Yusuf, Nibizi Ramadan, Mugisha Gilbert ndetse na Victor Mbaoma Chukwemeka. Abo nibo bakinnyi 11 yari yabanjemo. Abantu benshi bagiye kubita amaso iyi lineup nkuko twebwe hano kuri KG Pro TV twari twabibabwiye kare, tubabwira inkuru zigiye zitandukanye muri ekipe, twababwiye ko imyitozo irako guhari ishyorongi. Nagize amahirwe rwose yo kwitabira imyitozo inshuro imwe ya ekipe, inshuro ebyiri za ekipe EPR, yarangira amahirwe yo kureba abakinnyi ba APRFC. Nabonye umukinnyi witwa Mamadusi, ni umukinnyi ufite umupira mwinshi. Narebye umukinnyi witwa Ariyum Swane mu myitozo abakomveka. Narebye umukinnyi Richmond Lamptey, ni umukinnyi mwiza ndetse n'iminota abona yo gukina ayikina neza. Bintera kwibaza ese niye mpamvu ituma uyu mutoza adakinisha aba bakinnyi? Ni gute ufatwa rutahizamu nimero 9 nka Victor Mbomacukuwe Meka
ukamugira don't touch ukamugirwa nyine ukamugira nkaho adakorwaho nkaho adasimburwa ariwe uri hejuru y'abandi barutayizamu equipe ya PR fit yego nibyo niwa rutayizamu tsinda imipira abonye ku mubiri we udafite imbaraga za barutayizamu ariko agerageza gakoresha ubwenge calcule mental nimba twayita calcule mental football uko wayovuga kose nyine bikamufasha kuba yatsinda icyo gitego ese iyi hazaba yavunitse nuhe rutahizamu muri kubaka cyangwa se waremwe uzaza kuba yamusimbura kandi agatanga umusaruro the same nuwo yatangaga kiri mu kibuga ubwo ibyo mbivuze mbigenye cyangwa se mbikuye kuri uyu mukinyi Mamadusi ni umukinyi ukomeye cyane umukinyi Lamine Ba uza muri pre section ya ekipe y'igihugu ya Mali mu mikino Olympics ni umukinyi w'izina riremereye cyane abakunzi ba PR ntabwo biyumvisha uburyo umutoza afata abakinyi baba pro batanzweho amafaranga menshi ndabahereza akabicaza ndabahereza urugero rumwe ekipe ya sport yaguze nimero 5 witwa ntabwo mwibuka neza amazina ye yose ni umunya Senegal Yusundiyanye ndatekereza amazina ye ariyo yombi abiri the same n'uyu witwa uyu Yusuf Seydou Dauda Yusuf bose bakina kuri 5 I think ugereranyije ugashira ku munzane ibyatanzwe kuri Seydou nibyatanzwe kuri Ndiyanye wariyo Sport ubona utabishira ku munzane ngo bibalansinge ibyatanzwe kuri uyu myugariro wa ekipe ya APR ni byinshi cyane kurenza ibyatanzwe kuri myugariro wa Rayon Sport munyihanganire kugereranya abakinnyi baya ama ekipe no kugira ngo nimba udukurikira cyangwa se uri kubana natwe ubashe gusobanukirwa impamvu y'ibindi bituro kugenda tubabwira uyu Dauda Yusuf ndetse na Ndiyanye ubashize ku munzane urabona ntatandukaniro nini rihari ndetse ugasanga uwitwa Ndiyanye ari hejuru yuyu umudefenseri wa ekipe ya PR mu kigendanye na leadership kuyobora defense ibintu rwose biragaragara imikino itari na mikeya abasore bombi nk'itangazamakuru cyangwa se nk'abakunze umupira w'amaguru tumaze kubabonamo hari trade fair ariko mu bigendanye n'ibyabatanzweho ni byinshi kabisa ni byinshi yes ni Omar Nyinge ukina kuri 5 ka Rayon Sport Omar Nyinge wamugereranya n'uyu ukina kuri 5 ka APR kabona rwose ntabwo bicamo ari umuswane nawe bivugwa ko nawe yajya kina kuri 5 ariko Dauda Yusuf wabonaga ko ava kuri atari kuri 6 ubona ko nyine harimo itandukaniro urinini cyane hamwe na uyu Dauda Yusuf cyangwa se ari umuswane ndetse n'uyu mukinyi wa Rayon Sport Omar Nyinge so ibi bikoreke rero gushira ku munzane aba bakinyi haba ari umuswane ndetse na Dauda n'abakinyi batanzweho amafaranga menshi ariko wagiranye urwego rwabo n'uyu mukinyi witwa Omar Nyinge wiyiziye muri Rayon Sport aho udufaranga dukeya ukabona nyine nta trade different irimo ibi mbivuze nshatse kugaragaza iki yuko
cyangwa se nshatse kuvuga ko muri iyi ekipe ya PR nimba twavuga ngo haracyari imikino kingiya uro kinini iracyafite abantu bayiba nago ambira ngo urazana ari umusuwane ngo wamuguze miliyoni zigera mu ijana ekipe ya Rayon Sports ifite Omar Nyinge na ukina kuri gatano yaguze miliyoni zitageze kuri 20 z'amafaranga y'u Rwanda ndetse nabyo bitanizwe neza ko yaba yaraguzwe miliyoni 20 zishobora kuba zinari munsi donc ambira ngo bigenda bite ubundi haba habaye iki kugira ngo ekipe ya PR igure umukinyi wa miliyoni 100 indi ekipe bahanganye igende yigurira umukinyi wa miliyoni 20 ubona ntana nyine ntatandukaniro rini rihari ndetse ugasanga umukinyi waguzwe make ari hejuru y'uwaguzwe menshi akaba aricyo abantu benshi bakomeje kugenda batekereza bavuga bati umutoza wa ekipe ya PR ashobora kuba yararebye aba bakinyi akavuga ati ntaho bataniye n'abanyarwanda n'ubundi nsanze reka nkomeze nkinisha abanyarwanda naho aba bakinyi ndabona batari ku rwego mbashaka cyangwa se abanyamahanga nifuzaga ko baza muri ekipe ngomba kuza gutoza reka mbendetse kubakinisha mbarememo abandi bantu gusa nyine ni ibintu bitwara igihe abantu benshi bagakomeza kugenda bibaza ati se umutoza araza kubatwereka ku mukino bafitanye na Azamu wa CAF Champions League ese baraza araza kubatwereka ku mukino wa champion uri ku itariki ya 28 bafitanye na Rutsiro so ibyo byose bigashira mu rujijo abakunze ya PR ko bakavuga bati uyu nguyu ni copy paste rekana ko tukongereho wa Thierry Forge Christian ati naho bataniye bose bafunga umutwe ati rwose ntaho tuvuye ntaho tugiye ati umutoza afite abakinyi aranga kubakinisha ndabibutsa Thierry Forge Christian aho byagiye kwangira yuko yafataga umukinyi Charles Bienvenue Banga Benjamin nta mukinishe akamukubita pembe ugasanga Yunusu yamushyizemo kandi ufashe abakinyi bombi ukabagereranya ntaho nyine uwitwa Richmond Lampty Oprito uyu Charles Bienvenue Banga Benjamin ari yari hejuru cyane ya Yunusu urwango rurakomeza kugenda ruzamuka biza kumuviramo kwirukanwa na Darko Novic uyu munya Serbia bigendanye nuko atari gushiramo aba bakinyi wenda azarenganyirizwe yuko yatsinzwe ariko intwaro zose yazibanjemo nta yindi mpamvu azagira yo gusobanura abafana impamvu abakinyi atabakinisha gusa ashobora gutanga impamvu avuga ati muri penalty zatewe izaraswe abanyarwanda barazitsinze ariko izaraswe n'abanyamahanga zaraswe n'abakinyi b'abanyamahanga muhora mumbwira haba penalty ya karindwi yatewe na Richmond Lampty akaza kuyihusha ndetse nama n'uyu witwa Ariyum Swane nta mudefense rwose uje utera penalty biba bikubiye gake nawe waje kuba ayamurura avuga ati na penalty zatewe n'abanyamahanga barazirata ariko APR rwose abakunzi bayo ntibishimye biragaragara ku mbuga nkoranyambaga ndetse na interview z'abafana bagiye batanga nyuma y'umukino bavuga bati umutoza nakiremo intwaro tuzirebe ese azatwerekera intwaro mu mikino nyafurika nawe uraza kuduhereza igitekerezo byo hasi muri comment kabisa tuze kuba tubiganiraho gatanu kuri gatanu ndimba kuri rero wagezweho muri iyi ekipe ya PR bakomeje kwitegura umukino wa Azamu wa CAF Champions League imyitozo irakomeje hariya Ishyoronyi aho rwose ibintu bitoroshye naka na gatoya aho umutoza nyine ari gutyaza intwaro agomba kuzifashisha aho abakinnyi b'iyi ekipe bose bameze neza cyane kuva ku munyezamu kugeza kuri rutahizamu ngo kandi ku rundi ruhande ekipe ya Police Football Club nayo ikomeje kugenda gura imikino ya CAF Confederations Cup kugira ngo bize kuba bigenda neza izaze kuba yipima urwego rwayo ibi byaje gutuma umukino yari ifitanye na ekipe Etincel ugigukirane naho kaza buzakinwa ku itariki ya 28 bakirwa na Etincel ku Muganda Stadium hariya mu karere ka Rubavu nyamara dusubiza aha ngaha iyi ni KG Pro TV turabashimiye cyane.